Ujye uha agaciro ukuntu nemeye nkamutwita utamfasha, nirwanaho, nkemera nkavuga ati ngombe nzamurere, warangiza ugakora ibintu nka biriya. Ibyo byose ujye ubiha agaciro. Cyangwa n'ubundi cyakuzanye muri iyi nzu ko ari ukugira ngo uyikuremo, ko n'ubundi byari byarakunaniye, nari naranze kuyikuramo, nicyo cyakuzanye. Bebe ugeze kure pe, ugeze kure bebe. Mu byiza wangeneye se n'inkoni zari zirimo, ko nsigaye mbona uzimpata nk'umpata ibiryo. Mbese ariko ubundi kuki ugira ibintu by'inzigo n'inzika? Ahubwo se uyu mugabo wasanze hano ubu ngubu ntiyarimeneramo. Ariko kumenya ushoboye akazi kamwe gusa, gusanze hano se si wowe waba ari umwanya wo kugira werekane imbaraga zawe? Yego nyine ni umugabo kandi yaba ari we agukubise n'umwuko wakora nk'inkoni, ko nawe ndumva ariyo mahirwe waba ugize kugira ngo werekane imbaraga zawe. Ushobora gutuza tukazajya twumvikana, cyangwa ubundi wiyumvamo ubugabo iyo utaha muri iyi nzu utayishyura, iyo nda yawe ukayigaburira nta kiryo na kimwe wahashye, ngaho urameserwa n'ako gasabune k'ijana ntugatanga. Ndi kukubaza, uba wiyumva nk'umugabo? Azitangiye kumenyera, azitangiye kumenyera. Nzagukora inari ntabwo ukora. None nimba nkora kuko yumva kushaka, kuko yumva abagabo aribo bashaka umva ko bakora akazi kose ko mu rugo. Ushaka guhahire? Haha nyine nturi umugabo se? Ushaka guhahire? Yes. Utamike? Byose. Ese ubundi ubaye icyana cy'inyoni? Ikirenzeho nono mukuru we uzi ko yasuzugura Imana. Bya mukuru we wenda mukuru we simuzi, reka tunamureke we ntago muzi, ariko ibintu akoze ntago ari byo pe. Ikintu ugomba gukora, genda risa umusabe imbabazi, usubire mu rugo umunyingi umwereka ko niriyanda kuba mwararwanye ikavamo, ko atari ubushake, ko atari ko wari wabiteguye. Nicyo cyagufasha cyonyine. Asumana ko atazi noneho. Uzi ikibazo mfite? Alice nta nubwo yigeze ibi byose byabaye, yagiye kwa muganga nta na kimwe yavuze ko ari njye wayazanye. None ubu ndimo ndatekereza nyuma y'ibi ngibi ikintu nagiye kunkorera ni iki? Noneho gusubira hariya kwa Alice numva bitandimwe kabisa. Sha Mana nguma mukavumo kanje n'ukuri kw'Imana. Ntabwo ibyo nabigushyigikiramo, we subirayo ugende mubane ukosora amakosa wamukoreye, kuko uramutse udasubiyeyo mu ngubu waba wiyemeje icyaha. Wowe genda usubireyo mwumvikane, umufate neza, wisubireho umubere umwana mwiza. Naho niba atari ibyo njye mbaye nkusezeye kandi sinzanakugemurira, ibyo ndabikubwiye. Utabikora utyo ugafungwa, njye mbaye nkusezeye, mbabarira. Mana ibyo ndabizi, kuva nakabaye noneho yema ewana ngize ubwoba mana. Uzi ko ndimo gutitira mana, yumva ko ndimo gutitira. Ari nkubwire sheri pe, kandi mugore nkunda, urabizi ngufata nk'umugore w'agaciro mu bandi bagore bose bo muri aka gace. Reka buriya nta n'umwe muhuje, uteye neza, uri nta makemwa, uri imiseke igoroye, ndetse uri ntama w'Imana kuri njye. Ahubwo ikintu kimbabaza mu buzima ni uko na bugingo n'ubu cyumva ko nguca inyuma. Kandi none byongeye kuri ibyo, ibibazo nagize mu kazi urabizi, ahubwo nuko wigeze nyira ntibinde ukabifata nkaho ntacyo bikubwiye. Akaba niyo mpamvu nsigaye ntaha nijoro. Umva rero nkubwire, nushaka pe ujye wirarirayo kuko umaze kubimenyera. Gusa nyine hase bikurenga gute? Ariko ubundi reka nkubaze, ariko se byibura uzirikana amagambo wambwiraga nyiri wacu? Sheri ndagukunda, ibyiza byose ni wowe byagenewe. Mu byiza wangeneye se n'inkoni zari zirimo ko nsigaye mbona uzimpata nk'umpata ibiryo? Mva mbese, ariko ubundi kuki ugira ibintu by'inzigo n'inzika? He? Ibintu byo kugukubita, nagukubise he? Ubu siko nagufataga nkigutereta, siko ubu sinakugure ka fanta ka orange. Ushatse kunyura kariya gafanta kawe, wagafashe isuka agasubiza mu iduka niba ubona ko ariko ushaka kumfatiraho. Erega ibyo unkorera byose humura ni ideni kandi nzakwishyura. Ideni ry'ikizi? Naho iby'amasezerano byo umva, ujye uyasezeranya abagore bawe, urukumva? Ujye uyasezeranya abagore bawe, naho njyewe unyihorere. Ngo njye nyasezeranya abagore bawe, njyewe unyihorere undeke pe. Ntabwo ari ukugucyurira, ahubwo hase umatita abo bagore ubundi ubuvuga nabaye. He? Uriya mukobwa wabonye muri telefone byarakubabaje? Kuba warabonye uriya yitwa Sandra, narabikubwiye ko uriya mukobwa ni umusitari. He? Yajya yamamariza ba Nyampinga, kwamamaza Made in Rwanda, Visit Rwanda. Kuba waramubonye muri telefone ni ikibazo. Hari aho muriye nawe, nta na nimero ze ngira, wenda ngo nzamuhamagara. Niko uwo Sandra niwe usigaye utuma urara umpata iki? Ese ubundi niwe nawe ukubuza kubaka urugo? Amezi abaye angahe? Asheri, ubundi reka nkubaze, njyewe urumva narara nihwanyagura n'ubundi ukimbwira ibyo bintu ko kiri ari igikorwa abantu babiri bakora babyumvikanyeho bakishima bubaka urugo. Twebwe tuba turi kubaka buriya cyangwa tuba turi no gusenya? Umva twumvikane tugende gakeya. Si uvuze ko udashaka kurara wihanyagura? Ni ukuri kw'Imana ibintu wankoreye ni ideni wangurije kandi wagurije uzi kwishyura. Nzakwishyura hatabuzemo na kimwe, sibyo? Ahubwo icyaba cyiza. Umva icyo nshaka rero, njyewe icyo nshaka ni uko ese ubundi reka nkubaze, ubu umwana wacu naza teta, ubu naza nagaruka uzamubwira ngo iki? Naza agasanga turi muri aka kavuyo hano twaryanye urumva akavuyo katewe nande? Nawe soye ntambara se. Sawa, ninjye wikubise urushyi, ninjye wanze guhindukira ku buriri, ninjye wanze guhindukira ku buriri. Umva nkubwire, wambabarira ko filime ubona igeze aharyoshye ugasohoka nkirebera filime, kuko urusaku rwawe rukunya mu matwi rugatuma ntiyumvira. Cyangwa se uceceke nk'iyo nzoga yuguze. Njye ndimo ndakuboha, uri kumboha byataye. Sawa aho matita ntacyo ciyazi. Erega sheri, nukuri ndagukunda, nukuri pe ndagukunda. Erega ntabwo nabigambiriye, namwe nabikubwira ukabona ko mbenga ntabwo byitaho cyangwa ukumva ko nabikoze ndabishaka. Nose ubona ko nyine nanse umwana wacu. Ariko ubundi reka nkubaze, uzi kuriya mwana wamwanze kuva umunsi wamenye yuko ari mu nda yanjye, ibyo byo wari ubizi? Sheri, nukuri ntabwo namwanze, nuko wabyishizemo cyane. Zirasari impanuka tu. Ushaka kumbwira gute Shushu? Wumva yuko uriya mwana wishe utazi yari imfura yawe. Ujya uha agaciro ukuntu nemeye nkamutwita, utamfasha nirwanaho nkemera nkavuga ati ngombe nzamurere, warangiza ukakora ibintu nka biriya. Ibyo byose ujya ubiha agaciro? Cyane ubundi cyakuzanye muri iyi nzu ko ari ukugira ngo uyikuremo, ko n'ubundi byari byarakunaniye, nari naranze kuyikuramo, nicyo cyakuzanye. Bebe ugeze kure pe, ugeze kure bebe. Ntabwo nabigize ndabishaka, birazari impanuka tu. Bebe please. Nkubwire, nemeye kubaho ubuzima bwose bushoboka kugira ngo uriya mwana basi akunde abeho. None dore umwishe atari yanavuka, nari nzi ko ari nawe uzaba impozamarira y'ibyo wankoreye byose. None gusaba imbabazi, Imbabazi zo uzazihabwa umunsi uzaba wisubiyeho. Sheri, ni ukuri urakoze cyane, ndabikwijeje pe, ni ukuri impinduka uzayibona kandi nta n'aho ngaho kuyibona, ni ukuri kw'Imana shusho. Haguruka, haguruka n'ubundi kuko gupfukama nta kintu byatanga. Haguruka, impinduka zizagaragara nizo zizagaragaza yuko wahindutse, sibyo? Ntabwo byumvishe bite se? Uwavuga ko ushoboye ntabwo yaba abeshye, ntabibonye ibikorwa biruta amagambo. Reka n'ubundi iyo amagambo abaye menshi hari igihe bipfa, ariko igihe wabonye ibikorwa birivugira. Ahubwo se uyu mugabo wasanze hano ubu ngubu ntiyarimeneramo. Ariko kumenya ushoboye akazi kamwe gusa, gusanze hano se si wowe waba ari umwanya wo kugira werekane imbaraga zawe? Yego nyine ni umugabo kandi yaba ari we agukubise n'umwuko wakora nk'inkoni, ko nawe numva ariyo mahirwe waba ugize kugira ngo werekane imbaraga zawe. Erega nyine ntibivuze ko namutinye, ariko nyine aka kazi dukora bisaba no kwiyubaha, ntabwo rero ari sawa kuba wasanga umugabo iwe mu rugo. Nyine nicyo bivuze ni uzajya uhabwa serivisi neza, ariko nyine utari hano. Mva nkubwire, amafaranga mfite ntabwo anyemerera.